Nyine nasinye mu cya mbere, ariko bitewe n'ukuntu nkunda Rayon Sport nasinyiye Fatima, ariko bitewe n'ukuntu nkunda Rayon Sport amasezerano ndayasesa kugira ngo nze mu ikipe ya Rayon Sport. Mufite gahunda? Nubwo nakinaga muri Kigali ariko nafanaga Rayon Sport, kuko hasize ikipe y'abakobwa nifuza kuba nayikinamo, mpita nsesa amasezerano yanjye nsigaje amezi 3 muri AS Kigali, mpita nza muri Rayon Sport, najemo ubundi nyikunze. Ikipe y'abadamu rero twayishyizeho kubera ko ari uburenganzira bwabo. Twasanzwe dufite abagabo imaze imyaka myinshi, hanyuma turavuga ngo reka dushyireho n'iy'abadamu kugira ngo dukomeze twubake umuryango wa Rayon Sport. Kariza umunyezamu w'ikipe ya Rayon Sport, imikino navuga ine mukinye tuvanyemo mwatiye forfait, izamu ryawe rirera. Nta gitego cyari cyinjira. Umeze neza? Meze bo. Bivuze iki kuri nk'umunyezamu w'ikipe ya Rayon Sport kuba kugeza kuri aka kanya nta gitego kirajya mu izamu ryawe? Ikintu mbikesha ni abakinnyi banjye, twumvikana ku buryo barambwira ati seze ugomba kurangira nta gitego cyinjiye muri iriya zamu. Nanjye ndababwira ati kuba mugira icyizere, kuba mumbaza mu izamu, nanjye ndabibasezeranyije. Mukoresha iriya banga kuko Rayon Sport mugaragara nk'aho muri ikipe imaze igihe, ni umwaka wa mbere ishinzwe, ni iriya banga mukoresha? Ibanga icyo navuga, abakinnyi bari basanzwe bakinaga mu cya mbere, tuza mu cya kabiri kuko twumvise Rayon Sport twumva tuyikunda, tugomba no kuyikinira. Mwarayikundaga mbere y'uko mwumva ko igiye gushinga? Hari ikibazo nabajije mugenzi wawe, wumva ko Rayon Sport igiye gushinga ekipe, muri wowe wabaye gute? Wumvise baguhamagara cyangwa wavuze ati reka mpite njyewe njye kuba naniyandikisha? Wowe ujye kwigaragaza cyangwa barakwaprochinze? Njyewe nasinye mu cya mbere, ariko bitewe n'ukuntu nkunda Rayon Sport nasinyiye Fatima, ariko bitewe n'ukuntu nkunda Rayon Sport amasezerano ndayasesa kugira ngo nze mu ikipe ya Rayon Sport. Mufite gahunda yihe? Mufite gahunda yihe? Dufite gahunda yo kuzamuka tukajya mu cya mbere kandi tukazamukana igikombe. Iyo uri kuganira na bagenzi bawe, abayobozi nyine, muba mwumva muzi imeze gute nk'abakobwa bakina Rayon Sport? Tuba twumva twishimye, turi gusangira na perezida atubwira ati aho basaza banyu bari nawe mugomba kuhagera, nka bashiki babo. Iyo ubona abafana bari hano muri stade barimo barabakomera amashyi match irangiye, mu mukino hagati ukabona bari kubabwira ngo courage, uba wumva umeze gute muri wowe? Muri njye mba numva nishimye pe, ni ukuri kw'Imana. Kuko si kenshi ubona ama ekipe y'abagore afite abafana nka gutya. Oya, nitwe twa mbere dufite Iyi abafana public benshi. wumva gute rero? Numva nishimye. Urakoze, courage. Merci. Zaba ibitego 16 mu mikino twavuga ine, kuko umwe mwateyemo maga, nka rutahizamu w'ikipe ya Rayon Sport Queens, uriyumva gute? Mu mateka yanjye ubwo natsinda ibitego byinshi mu mikino mikeya, kuko ubu ngubu nabona n'umwanya wo kugaragaza cyane. Nageze muri Rayon Sport numva muri njye nyine ibitego ntsinda numva biranshimisha cyane, ndumva nzatsinda n'ibindi. Uyu munsi ntabwo twifuza gutsinda ibitego 6, ariko ndakeka ko uyu mukino tuzakosora. Wowe nka Zabayo, niki kigufasha ibitego byinshi mu mikino mike? Niki cyahindutse? Zabayo wenda tuzi mu cyiciro cya mbere muri AS Kigali, Zabayo tuzi mu yandi makipe, niki gishya, niki kigufasha muri iyi minsi? Njye kuva naza muri Rayon Sport nkunda gusenga cyane, n'umutoza amereza imyitozo, ntabwo imyitozo amereza, urabona niba narahuye n'abatoza benshi, ariko umutoza ubu ngubu uri kunoza, ari kunoza kenshi kureba mu izamu. Yego. Zabaye abantu bakuze muri AS Kigali, uri umaze kumva ko Rayon Sport igiye gushinga ekipe, wahise wiyumva gute? Kuko ibigaragara muri celebration yawe ugaragaza nk'umuntu usa nkaho wayikundaga na mbere hose. Ukimara kumva ko Rayon Sport igiye gushinga ekipe, muri wowe wabaye ute? Ubundi Rayon Sport numva ngo so ikipe y'abagore ya Rayon Sport, kuko ubundi ndi umufana wa Rayon Sport, nubwo nakinaga muri AS Kigali ariko nafanaga Rayon Sport, kuko hasize ikipe y'abakobwa nifuza kuba nayikinamo, mpita nsesa amasezerano yanjye nsigaje amezi 3 muri AS Kigali, mpita nza muri Rayon Sport, najemo ubundi nyikunze. Zaba abafana ndi kubona aha ngaha, iyo mwakiriye imikino uba wumva bivuze iki kuri mwebwe? Kuri njyewe ubundi akenshi ntabwo nkunda gukinira ahantu ikipe nabagamo ntabwo nta bafana bagira, ariko naje muri siporo abafana regara icyo bongera abakinnyi. Yego, njye numva iyo abafana bari hariya numva nishimye, numva natanga imbaraga zanjye zose kugira nabo ikipe nyishimishe n'abafana ubwabo nabo bishime. Hariya baba bari kuvuga ati Zabayo, Zabayo, iyo ufashe baro ugeze imbere, nihe message wabaha? Message nabaha ni uko bakomeza kudushyigikira, ntabwo tuzabatenguha, intego yacu ni ugutwara igikombe. Bajye bakomeza badushyigikire, ntibajye baza hano gusa kuko twakiriye, bajye baza no mu ntara. Iyo mugiye gukina mujya muganira na perezida wa siporo? Iyo muganira Ababwira iki? Ajya atubwira, ababwira icya mbere. Nk'ijambo akunda kubabwira ribafasha. Ikintu cya mbere atubwira kidufasha, atubwira ko ntabwo ashaka ko tutazamuka, ashaka ko tuzamuka. Kandi ikindi yatubwiye gikomeye kurusha ibindi ni uko yatubwiye ngo n'agaciro y'abakobwa ntituzayitakaze. Umaze gutsinda ibitego bigera kuri 3 hakiri ku gatanu, baro umaze kugira baro zingana? 3. Urazifite zose cyangwa ni ifoto tubona aha ngaha? Ya zose ndazicyura. Uzifite mu rugo? Yego. Okay. Courage. Merci. Perezida imaze kubona indi ntsinzi umukino wa gatanu baratakaza ibitego barinjizwa. Nk'ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports, by'umwihariko ekipe y'abari n'abategarugori, umwaka wabo umerewe. Ikintu kidushimishije cyane kuko iyo wiyemeje gukora ikintu wiyemeza n'uko icyo ukoze kigera ku cyifuzo. Ikipe y'abadamu rero twayishyizeho kubera ko ari uburenganzira bwabo, twasanzwe dufite iy'abagabo imaze imyaka myinshi, hanyuma turavuga ngo reka dushyireho n'iy'abadamu kugira ngo dukomeze twubake umuryango wa Rayon Sports. Ni umwaka wa mbere rero tumaze gukina imikino 5 idatakaza, itsinda n'ibitego byinshi. Iyo niyo Rayon Sports. Ubundi Rayon Sports ni uko igomba kubaho, icyo yiyemeje gukora cyose igomba gutsinda, kuko nicyo tuba duharanira. Bikaba rero bidushimishije, biduha icyizere ko turi mu cyiciro cya kabiri twagomba gutangiramo birumvikana, ariko saa sita turaba turi mu cya mbere, twifuza gukomeza gutyo. Perezida, iyo urebye ino ekipe ni umwaka wa mbere ibayeho, ukareba imikinire yayo, ukareba resultat bakuramo, ubona yuko imaze nk'imaze igihe n'ubundi ihari. Ni irihe banga mukoresha? Ibanga rya mbere ni muri recruitment. Twashatse abakinnyi bamenyereye shampiyona bari mu cyiciro cya mbere, ariko dushaka n'abana batoya kugira ngo tubaranse. Icya mbere two gutinda mu cyiciro cya kabiri kubera experience y'abo bakuru bamenyereye, n'abana bato rero bazakomeza umwaka utaha n'indi saison, ku buryo ekipe izakomeza gutera imbere. So twashatse abakinnyi bamenyereye, dushaka n'abana b'abahanga, bityo ekipe iba balance. N'iryo banga twakoresha. Abafana ndabona nabo bari tayari kuri aba bakobwa babo, bamwe bavuga ati ngewe ubundi kuri bashiki banjye wenda kuruta uko baba kuri abagabo cyane. Abafana bababwira ikipe y'abakobwa. Abakobwa ni Rayon Sports. Uburenganzira bw'umwana w'umukobwa ni kimwe n'umwana w'umuhungu. Umuryango wa Rayon Sports rero, ekipe y'abakobwa twayishyizeho, ntibaze bayishyigikire cyane cyane gukina neza nk'uko mubibona, kuko si ukuyishyiraho ngo byitwe bityo ngo dufite ikipe dufite abatoza beza twashatse bamenyereye, tuyiha byose bishoboka nk'ibyo duha abasaza babo. Nkaba rero nasaba abafana rwose gukomeza kujya baza bakayishyigikira, kandi tubizeza ko tuzava mu cyiciro cya mbere tukajya tuva mu cyiciro cya kabiri tukajya mu cya mbere, hanyuma baze tubashyigikire, ekipe ikomere nk'uko y'abasaza bayo ikomeye. Iyi ekipe y'abadamu ifite ubuyobozi bwayo cyangwa ubuyobozi bwa ekipe y'abagabo? Oya, ifite ubuyobozi bwayo kuko ifite SG, secrétaire général wayo, ifite abatoza bayo, ifite staff technique yayo, ndetse ifite na admin staff wayo, kuko ni nako amategeko ya FIFA bisaba. Twarabyubahirije. Murakoze. Murakoze cyane.